Hello nanone bakunzi ba stories Kumbuga cyangwa se hano the Kalbablao, absolutely our funny stories. Iyi ni segment nabazaniye yo kujya mbereka videos zibasetsa. Umwaka mushya wa 2024 tutangire dufitanye ubufatanye dukora like, share and subscribe. Ariko uyu mwaka tutangiye dute nuko abavuye muri 2023 bashyize muri 2024 bameze uyu wasugira ngo twinjemo uroroshye da. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Kombono uyu mwaka n'udutangiye bitoroshyera ngiye kubona mbona bushari Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi yitwa Dr. Utuma Twishima Abdallah. Ni umumama. Le monde part en couille. No mon papa, okay. Oh, sorry. Dukomeje na funny stories. Hanyuma ngiye kubona mbona ngo indaya yatanze promotion y'ubunana abagabo batonda umurongo kugeza ubwo hitabajwe polisi. Uyu mwaka ufite udushya twinshi mwaka byaramwe. Hanyuma komeza ukore like, share and subscribe. Hanyuma ujye ukurikirana funny stories. Hanyuma nyiri gusoma ngo umunyeshuri yafunzwe kubera gutera abapolisi banini. Uyu mwana ko numva bamushisha ubusara niko. Komeza ukore like, share and subscribe. Hanyuma tujye tubana. Ngiye kubona mbona Brian ngo njye ndira ntibinabaho nta nubwo ndanarira. Abarira umbwire nk'ikintu gishaka gutuma ndira amarira akaza. Ubona nijoro narindi kureba post kandi man ako nta bintu byatari. Brian arasetsa ye. Dukomeje na funny stories. Tugiye tubona hari ifoto yagiye hanze y'iyo kamyo isa gutyo yanditseho ngo clean water. Le monde part en couille. Dukomeje imiryango y'aba bombi igiye gutangirana akanyamuneza nyuma ya Tesfaye Michael ashyize hanze kuri Instagram yiwe yerekana ko yamaze kuba ayambika impeta yo kubana karamata Miss Nishimwe Naomi. Ibi abantu byahise bibanezeza kubera ko uyu musore ndetse yabana Naomi bose ari abantu beza n'abantu bakunda. Byashimishije abantu kubakunda igikwe muri rusange, dore ko aba bombi ari n'ibyamamare ndetse Miss Naomi akayarabaye Miss Rwanda 2020. Hanyuma Tesfaye we akaba ari umusore ukomoka hariya mu gihugu cya Ethiopia. Nukuri Imana izabubakire kandi izabagenda imbere, dore ko n'abantu benshi ari byo bagiye babifuriza. Dukomeje tukava kwa Naomi na Michelle, ariko nkwibutsa ko ugomba gukora like, share and subscribe tukajya tubana umunsi ku wundi. Tugiye tubona iyi foto imanza umuntu arakeye, hanyuma baba batuzaniye n'ingiyi ngo nayo ni umuntu umwe.
urakoze cyane yaringewe Sarnedio. Iyi foto ya Zari yagarutsweho ubwo mu minsi ishize yari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, hanyuma abantu bakajya bavuga ni uyu mukecuru ntago tumuzi, uyu ntago ari we Zari tuzi ntago asa gutya. Nicyo gituma nkunda Inkuru. Ariko aho uvuka niba ari mu batindi, niba ari mu batebo. Dukomeje na funny stories zacu ziba zagiye ziba, ye ko nabona Kevin Kade dukomeje kubakora like, share and subscribe, tujye tubana. Ngiye kubona mbona Rigoga yapostinze kuri Instagram yiwe ku nkuru yari yakwiye ku gihe ngo umugabo w'Inyanza yanizwe n'inyama arapfa. Nese ubwo ratamitsi ngo Rusine gisigaye gisa na mama Sava. Ntibyoroshye. Ngiye kubona mbona Jihadi utajya wiburira hanze hagiye agafoto kameze gutya, nuko kandi muribuka ko Yago yajyaga avuga ngo bamumena. Uzi umuntu urimo urajya muri iyi minsi n'abatubuzi. Dukomeje ngiye kubona mbona Nsabi yarubiye arimo arabwira Alphonsine ibi uko nzandusha no kungirira imbuga uzigenda gereye hano bakugirira imbuga ako nza warambeshe cawe ufite umugore kugira iki ibaze ko mbonye hano hari umukobwa mwiza undusha ubwiza arambwira ngo uri umugabo nje nimba ari kumbesha ndagombiza none zishahu kera ndi kukuganira nkakubwira nawe uri kugwego kwanje wumvaga ndi kukubesha wumvaga ndi kukurimanganya cha wumvaga ntabona ubarenze mwese ako utambeje uri umukobwa mwiza yakwemera atanyemera zinaho tubanaga ukunda usa ntabwo nkakubaza ukaza kwidumbarika hano mu buhe bwoko wako byagenze bite undi kwibaza handu Satani yandeye yaturutse iri gutuma ngukunda ndani ikindi ufite warebera nk'inyuma kare washobora kuba yarakudereye ya funny stories kumwe nacisha makeya. Komeza ukole like, share and subscribe, hanyuma funny stories cyangwa se stories zisegeje nizikagucike uri kumwe nanjye cisha make. Hasta la vista, mukomeze mu dukurikirane kuri channel yacu ya The Babra. Nje ndi Shisha Make, turabakunda.